Mana we kubona ntago narinzi ubwenge nto narinjijutse ariko bamuvanye mu mujyi yapfuye. Papa yarari ku bitaro noneho arwaye ari umukobwa wacu mukuru umurwajije noneho mama nawe ahita arwara nawe baramumanura ahita atanga papa gupfa baramuzana. Mama yaramaze iminsi mama nawe arwaye? Ntago yaramaze igihe arwaye. Mu buzima hari byinshi duhura nabyo tukabana nabyo, bimwe bikatugora ibindi bikatuvuna, ariko tukagerageza kwihangana dushakisha uburyo twakiga kubana nabyo bitewe n'uko nta yandi mahitamo tuba dufite ndetse nta n'icyo twabihinduraho. Tukabana nabyo ndetse bikadushegesha bikanatuzahaza kubera kubura ubushobozi kugira ngo hagire igikorwa ku biba bitwugarije ngo biveho. Safari Pierre Celestin utuye mu murenge wa Kinigi mu karere ka Musanze nawe yahuye n'ibizazane bikomeye. Amaze imyaka isaga 20 yarabyimbye inda, aho benshi mu bamubona bagenda bavuga ngo dore wa mugabo utwite. Namenye ubwenge nsanga niko ameze, maze abantu bakaje baravuga ngo aratwite bari kumusebya. Ibi nibyo byatumye Afrimax TV ikora urugendo yerekeza mu majyaruguru y'u Rwanda gusura uyu mubyeyi ngo turebe uko ameze ndetse n'uko amerewe. Tukigeri we twasanganiwe n'abana be babiri ari nabo bamwitaho umunsi ku wundi. Kubera igihe kinini amaze afite ubu burwayi bumaze kumuzahaza cyane, ubwo twageraga iwe twasanze amerewe nabi ndetse nta mbaraga na mba afite. Uraryamye mu buriri bwe kuko atabasha kuhikura wenyine, keretse akeneye kota akazuba nibwo abana bafatanya bakamuterura ubundi bakamusasira hanze kugira ngo abashe gufata ku kayaga na kuka byo hanze. Nakuze ndi kubona arwaye, mama nawe yahise arwara aja ku bitaro. Agiye ku bitaro asize nk'amezi nk'atatu, nawe ahita apfa asiga papa mu bitaro bamuzana hano. Bamaze kumushingura papa akomeza kubiyo mu bitaro. Nidufashe Vestine, umukobwa wa Safari ufite imyaka 18, avuga ko yavutse papa we yari amaze gufatwa n'ubu burwayi. Nibyo yabwiwe nawe kuko ntabyo yabashaga kubona icyo gihe yari akiri muto. Yamenye ubwenge asanga papa we yari amaze kuremba ndetse n'inda ye yarabyimbye nk'uko natwe tubibona ubu. Nitwa Nidufashe Vestine, niga mu mwaka wa mbere segonderi. Papa arwaye amaze igihe kinini arwaye, imyaka 20 irashize. Naravutse nsanga afite kiriya kibazo.
ukuntuze barambwira ngo barambwira ubwo tumujanye ku bitaro baravuga ngo ni ikibazo cy'umutima ariko yamaze imirimo zose yarazimaze ari kwivuza ariko biranga ufite imyaka ingahe mfite imyaka cumi n'umunani ni ryari wabonye ko papa arwaye wabimenye ryari wowe nyine namenye ubwenge nsanga niko ameze maze abantu bakaje baravuga ngo aratwite bari kumusebya ubu ngubu uko ameze icyo gihe utangira kumubona ukiri muto n'ubundi ni kure yari ameze nk'uko twamubonye none ariko yari irusha kuriya icyo gihe yari nini cyane hanyuma uwakuze papa ameze kuriya ubuzima bwanyu hano mu rugo buba bumeze gute byifashe gute kurya byaratugoye naba mu mudugudu bajyaga baradufasha abo mu mudugudu ubwo ni abaturanyi bakaduha ibiryo bakaduha n'isabune bakaduha n'imyenda kuva mukiri abana bato nyuma yo kurembywa n'ubu burwayi bukomeye Safari yakomeje kwitabwaho n'umufasha bari barashakanye ariko muri ubwo burwayi umugore we nawe yaje kurwara bitunguranye ndetse ahita yitaba Imana mu gihe umugabo we yari mu bitaro nk'uko Vestine umukobwa wabo abisobanura hanyuma we uretse papa mama we byagenze mama we kubona ntago nari nzi ubwenge nto nari njijutse ariko bamuvanye mu mujyi yapfuye yari ari mu mujyi mu isoko yararaga nahe yari yagiye ku bitaro papa yari ari ku bitaro noneho arwaye ari umukobwa wacu mukuru umurwajije noneho mama nawe ahita arwara nawe baramumanura ahita atanga papa gupfa baramuzana mama yari amaze iminsi mama nawe arwaye ntago aramaze igihe arwaye basanze mama niki yazize ubuhe burwayi ntago babumbwiye ariko papa ari kuvuga ngo basanze ngo nta maraso afite nicyo hashize igihe kimwe gute mama we atuye yapfuye mfite imyaka irindwi nangwa umunani ugashize imyaka igera nko ku icumi wari ukiri umwana muto cyane wari waratangiye ishuri icyo gihe wigaga mu wa kangahe nigaga mu wa kabiri primaire primaire ubu ngubu uri mu wa mbere segonderi bigaragara ko ushobora kuba wagiye unadindira byagenze gute rimwe na rimwe nyine papa yararwaraga ubwo ubushobozi bugahagarara kwiga bikanga hari imyaka yagiye kubera imfabusa kubera ibyo bibazo bya hano mu rugo ni ibihembwe bimwe ntigaga bigatuma usibira hanyuma uyu munsi mubana nande hano mu rugo uyu munsi mbana na papa n'umwuzukuru we n'uyu musaza wawe murya bigenze gute none uyu munsi epapa imiti kujya kwa muganga bigenda gute imiti ajyaga kwa muganga bakayimuha iyo arwaye ajya akunda kuremba akajya kwa muganga mu bitaro akinjiramo ashize n'ukwezi turi mu bitaro undi wari umurwaje njyewe wari umurwaje kwa muganga icyo gihe yari ameze ati kuba byamugendekeye gute nyine yari yabyimbye cyane mu nda hakamurya agakorora ubwo nyine bahita bamujyana ku bitaro ariko baramuvomye biragabanyuka baramuvoma iyo bamuvomye bakuramo iki ni amazi no kubyimba kuriya kw'inda n'amazi arimo ntabwo muganga yaba yarabasobanuriye ayo mazi ahaturuka yaravuze ngo ni umwijima
Nzayisabimana Jean Marie umusore wa Safari afite imyaka 20 avuga ko nawe yamenye ubwenge asanga papa we afite ubu burwayi agaragaza ko kuva umubyeyi wabo apfuye yahise ava mu ishuri kugira ngo atangire kwita kuri papa we wari urembye ndetse n'ubukirembye cyane hamwe na mushiki we uku kuruha bakiri bato bikaba byarabaviriyemo kugira intimba nini cyane ndetse n'ibikomere kubera amateka y'ubuzima bushaririye banyuzemo nitwa Nzayisabimana Jean Marie nkaba ndi gushaka kumwe wadufasha dore inzu yaduhirimyeho ntacyo kurya tugira papa yararwaye araremba nakuze ndi kubona arwaye mama nawe yahise arwara aja ku bitaro agiye ku bitaro asize nk'amezi nk'atatu nawe ahita apfa asiga papa mu bitaro bamuzana hano bamaze kumushingura papa akomeza kubiyo mu bitaro bahaye mu bitaro abaraje aje nuko bahita bagira noye twacu noye turi gushaka ubufasha birumvikana mukeneye n'ubufasha kuko nyine muri mu mibereho itari myiza n'uburwayi bwa papa hanyuma ni wowe mbona hano ufite inshingano zo kwita kuri uyu muryango uracyari n'umwana muto uhambwiye ko acikirije ishuri waricikirije gute ukora ibiki impamvu narivuyemo ni uko papa yarasigaye wenyine ninjiye wari usigaye hano mu rugo meze nk'aho ngize nuko ndamufasha hanyuma kugira ngo wenda ubashe gukora izo nshingano wafashe ukiri umwana muto ukora ibiki n'ibyo ubasha gukora kugira ngo ubashe kuzuzuza nyine nshaka ngo tundu nyine twaba dukenewe nyine nko mu rugo nuko nkagira nka mushiki wanjye nawe nta myenda zo kuba yajana ku ishuri abafite abagiye yajanye ku ishuri ibirenge nta myenda afite iyo habaga igihe nkaje gukora nk'ikiraka nkaje kuvomera nk'abaturage amazi bakaba bambaye nka 200 maze nkagazana nkagura nk'ikiro cy'ubugari cyangwa udushyimbo maze nuko tukaduteka nuko nta naho kudutekera inzu yagize iraturaga iyo tuzari nke nijoro duhitaga tugenda tukajya mu baturanyi akaba ariyo turahara inzu yarashaje mwadufasha tukabona ubufasha nk'uko babivuga umubyeyi wabo
ntago yigeze agira amahirwe yuko yagera ku bitaro bitandukanye ngo barebe ko uburwayi afite bwavurwa bugakira bitewe n'ubushobozi buke. Icyifuzo cyabo bose nuko baterwa inkunga umubyeyi wabo akaba yabona ubuvuzi bwisumbuye ku burwayi afite. Nuko kwa muganga twasaba ko badufasha papa akagira akivuza neza. Iyo tugiye habaga igihe tugiye kumujanira ibiryo nabyo bikatugora cyane kugemura nabyo biratugoraga cyane, mwadufasha tukagira tukabona ibyo byo kurya tukaje turamugemurira. Mushiki wawe yavuze ko ari ikibazo cy'umutima, nibyo? Iyi ni ikibazo cy'umutima kizaga akabyimbina. Kwa muganga bababwiye ko ubu burwayi bwe bwa babuvura bugakira? Bwaranze baratubwiye ngo ntabwo biri gushoboka neza, ahora agarajayo bikanga. Amaze imyaka nka 20 arwaye. Yivuriza he? Ni mu mujyi honyine, nta handi arerekeza. Ntaho, niyo yagiyeyo niyo ari hano nko mu rugo avuga ari kurya ibinini bahoga bamuhaye ngo azane ngo aba ari kubirya. Nta transfer yo ku bindi bitaro bigeze bamuhereza, wenda ngo agiyeyo barebe niba batamushobora kumuvura neza. Nshuti za Afrimax TV, nk'uko mwabikurikiye twasuye uyu muryango urimo umupapa urembye cyane, amaze imyaka isaga 20 nk'uko abana be babitubwiye. Uyu muhungu mukuru yatubwiye ko afite imyaka 20 kandi yamenye ubwenge papa we arwaye. Umukobwa we yavutse papa we arwaye kandi nawe afite imyaka 18. Iyo myaka yose ari mu buriri arembye, inda yarabyimbye, murumva ko ari ubuzima butoroshye cyane uyu mubyeyi akomeje kugenda anyuramo. Hagati aho bagerageje kumuvuza mu buryo bwose bushoboka kwa muganga mu bitaro bya Ruhengeri, ariko abaganga baba babwiye ko bakomeje kugenda bananirwa n'uburwayi bwe, wenda amahirwe ashobora kuba yabonekera ku bindi bitaro nta wamenya, cyane ko batubwiye ko nta bindi bitaro aroherezwaho kugira ngo babashe kuba bareba ubu burwayi bwe uko ubumeze. Bakaba rero basaba ubufasha uwari we wese wagira umutima ufasha cyangwa se akagira icyo abarusha kugira ngo barebe ko babona ayo mahirwe yo kuba umubyeyi wabo yabasha kujya kuvurizwa ahandi, akaba yabona ubwo buvuzi bukaba bwamufasha gukira ndetse akabasha gukomeza kwita ku muryango we. Murabona ko bakiri abana bato, bamwe bacikirije amashuri, abandi amashuri yaradindiye bitewe n'izo ngaruka z'umuryango, cyane ko na mama wabo yapfuye mu myaka 10 ishize, bivuze ko ari abana bamaze imyaka 10 ibirwanaho bimenya umunsi ku wundi. Katoshimwe mwese mwana natwe umunsi ku wundi kandi mwakurikira ibiganiro tubagezaho. Uwo dukurikiye bwa mbere ntiwibagirwe gukora subscribe. Mwari kumwe na Ngabo Jean Pasteur.